Ubusambanyi bwo bureze. Dayimoni y'ubusambanyi ireze. Dayimoni y'ubusambanyi, dayimoni y'inda nini. Kaza uri umugore ukaza kuvuga urugo rwawe, kavuga umugabo wawe nabi cyane ukanamuvuga n'ibyo atanagukorera. Ukabivuga. Nyamara ntago wabivuze mu miryango washatsemo ni wavutsemo. Kuko hari ababyeyi. Ikindi uri umukozi w'Imana uri pasteur. Ntago yigeze uhamagara abapasiteri bagenzi bawe kuko Satani aratera. Tugira ibitero biraha kuko wirwana n'umwanzi igihe cyose. Umuntu yakuna akavuga turiya mu mama yarababaye kweri. Ariko nyamara umugabo wawe ashaka ko ari ubabaye cyane kukurenza. Nawe wa mugabo uje kuvuga umugore wawe ashaka ko umugore wawe ari ubabaye. Kandi buragenda naragenzuye nsanga bifuriza ibihe byiza mwe mudukurikira umunsi ku wundi mbashimire uburyo mukunda kubana natwe mu biganiro byacu bya buri munsi. Nitwa Ezekiel Rukundo, ndi kumwe na mama Debora. Mu kanya nibwo ndebye izina ryiwe mba ndarimenye, twakoranaga ntakuzi. Atanazi muraho uraho neza Ezekiel. Umeze neza? Ndashima umwami Imana. Gwaye ikaze muri iki kiganiro. Ndifuza ko uyu munsi tuganira, ariko umbabare tuganire turi mu mwuka. Ngandiza ibintu byo mu mwuka kugira ngo twumve icyo umwami abwira amatorero. Okay. No mu mubiri ariko ntacyo bitwaye. Ushaka ko tujya mu mwuka ntacyo bitwaye. Muzi ndashaka tuganire byinshi bigiye bitandukanye. Mpamvu bamwe muri mwebwe tubabona mukora ibiganiro ariko amazina yanyu ntadomine muri social media. Biterwa n'iki? Ibyo bintu nshaka ko tugenda tugarukaho. Ari icyo bitwayera mbere y'ibintu byose. Katone dusenga Imana. Mana yacu mu izina rya Yesu, uri wo kwizerwa no kwiringirwa, uri imfura mu bazo uri inyangamugayo, ugira neza bugacya bukira. Tugushimiye ko wabanye natwe ukatugirira neza. Ineza yawe twarayibonye umunsi ku munsi. Akira icyubahiro, mavi yose nabupfukamire, indimi zature kuri uwera. Tuguhaye rero umwami Imana, karibu nikaze mu byo tugiye kuvuga byose. Reka hagaragaremo icyubahiro cyawe mu izina rya Yesu. Amen. Madebora kera kabaye ijambo ry'Imana ryaravuze ngo batangije iby'umwuka, mwatangije iby'umwuka, muheruka iby'umubiri. Uyu munsi imbuga nkoranyambaga zigeze hehe zubaka ubukristo no kuvuga Kristo? Ntabwo ese ko mwatangije iby'umwuka ahubwo muheruka iby'umubiri. Ahubwo mwatangije iby'umwuka muheruka iby'umubiri. Bandese abo nyine mwebwe ntago ari njye ntago ndimo. Ntago ndimo. Mwebwe mwatangije iby'umwuka muheruka iby'umubiri. Mu buhe buryo rero? Rero muri YouTube umbwengo ikigereranyo cy'ijambo ry'Imana. Aho ubutumwa bwiza imbuga nkoranyambaga dufite zigeze zamamaza ubutumwa bwiza, zibwira abantu kugaruka kuri Kristo, tubigeze hehe? Nge mbona nta by'amatiko ubwo ari yazamuka. Iki? Mbona ntabyo. Icyo mwahamagariye gukora ntago ari cyo mukora, ahubwo mbona amatiko ari yazamuka. Ariko arababikora, arabakurisha muri ry'Imana ubutumwa bwiza bukamamara, akwaye n'amatiko. Ako ntago dukora amatiko, twebwe dukora ubwino. Amwe mabye. Duha urugero rw'amatiko akorwa. Mugira amatiko. Kuragira ngo twinjire neza uyu munsi ngo tumengira ngo umbwize ukuri. Imana iguha umugisha ko taza kundeba twicaye hano ngo ugire ngo nagutumiye nk'uyobewe. Ndakuzi ko iyo twicaranye tubwizanya ukuri. Yego. Kandi ukuri ni nako kwizeze cyane. Mugira imyandiko iri mu mwanda myinshi yo kurirwa muvuga abantu, muri abantu b'abagabo bafite abana, bafite ingo, mukabiri ibyunzwe, mugahindura imyenda, muri kuri content imwe muvuga umuntu. Ibi rwose mubisezerere. Yesu aje gusarura ibyeze n'ibiteze. Birababaje rero kuba watinda ku muntu kandi umuntu adashobora kuguha ubugingo, umuntu adashobora kugira icyo akumarira. Yego ni byiza mu buzima ashobora kukugira icyo agufasha, ariko ntago yakubeshaho. Rero mu by'ukuri amatiko rwose umuyareke. Oyagendagira ngo ari ibintu muvuga ngo tuba dukora amatiko. Ngiye nk'urugero rw'amatiko dukora. Urugero rw'umuntu twavuze. Ibyo twavuze atari wabyizane hano kuri social media. Erega naho yabizana. Naho yabizana ushaka gukora ibyo nta mpamvu zo kwazana ibintu ngo nawe uhita ubikora. Kora ibindi
nashaka bizane afite impamvu wabizanye ariko kora ibindi bikureba dufite ibintu byinshi waha abantu kandi bagafashwa ariko dufite umuntu umwe hano muri social media uhora uvugwaho gusa nyange nicyo twibaza natwe nicyo twibaza kuki muhora muvuga umuntu muvuga kugira ngo bigende bite ni icyo umuntu guhera mu gitondo wavuga umuntu nawe afite umuryango we nawe ufite uwawe ni gute buri munsi uhora uri kuvuga umuntu utinda ku muntu kuki utinda ku muntu udatinda kuri Yesu cyangwa ukore n'ibindi tindana n'Imana umuko wahamagaba ikibazo dufite rero abarokore tuvuga ngo turi mu bukene nyamara ubutunzi buri muri twebwe ubukene buri muri twebwe n'ubukene buri muri twebwe gukira ni wowe ubifite mu kiganza cyawe rero kuri gutinda ku muntu ngo yakoze ibi yabikoze aho rero niho muzajya muzamura umuntu usange mugiranye ibibazo kandi atari ngombwa icyitwa kuzamura umuntu ni ikihe impamvu muba mubona tugirana n'abantu ibibazo bitari ngombwa ni iyihe mpamvu nimwe muyizi ko twe tuba tuzi ko twibereye muri showbiz rero izavamo ibibazo showbiz igiye kuzavamo kwicana showbiz igiye kuzavamo inzangano zikomeye kandi zitari ngombwa ujye utambuka ku muntu muhurira mu bukwe cyangwa se muhurira ahandi hantu mwishishanye mwende kwicana nimuhurira ahantu abantu batabareba musange mwakora ibintu bidakorwa inzangano ni nyinshi kandi koko nibyo ese mama Debo kubera icyo ugira uruhare rwo kudutamo utuntu twatuma tudukiza niko natwe mfite wenda ngo ukora agashya usenye nk'uko abandi basenya oya gusenya ntago gusenya ko abandi ntago ari uruhare babivuga ushaka undi mugabo wa kabiri oya nta ruhare babigizemo nta ruhare nabo bashaka kuba barabigizemo are we oya nta ruhare bashaka kuba barabigizemo Ezekiel are we uretse wumve oya iyo tugeze kuri abo basenye utangira kuvuga ngo nta ruhare hari umudamu umwe muretse kuganira nawe nganira nawe twagera ku bintu bijyanye na divorce agakwepa turagana akabaterega nta gishya kiba kirimo tinyine ibibazo bibaho kwaje kwa purukuntu agenda kwepa yaciye iminsi 2 yewe kumva nawe ari kumwe ariko Ezekiel ubundi uragira ngo mvuge ku ba divorce kandi ari bagenzi banje ku isaha n'isaha nakwisanga mbaye nkabo k'umugabo wanjye amaze hafi amezi 8 adataha tubaragira ngo mbatoneke n'intoneka nge none sisi ko kidasakaye yarakubeshye ntago yakubeshye hari ikintu ugomba kuvuga uziga ukavuga ngo nikigeze kuni nanjye cyangeraho sibyo rero ntago ugomba kuba mugani icyo yavuze n'ukuri yagize ubwenge nta mpamvu zuko yagombaga kwihenura burya nta mpamvu ngo sinisakaye ngo naye wanyagirwa nyine twe ntago twaye tuzi ko impamvu mutabavugaho ari uko muba muteganya ko namwe byagira kutabavugaho we azi ubwenge yanze kwica ese biragatsindwa n'Imana kuba ejo warihenuka avuga amagambo yo kwihenura ejo ukongera biragatsindwa kuba waseka urimo rira ariko ejo nawe ukazurira kandi ushobora kurira kuruta kwa kundi we wa undi wasetse yariraga rero ugomba ibintu byose ugomba gutuza ugaceceka ukavuga makeya ugakoresha imbaraga ariko ugasiga n'izejo zizakurengereje nta mpamvu zuko ugomba hose imbaraga zo kuzikoresha we yasiga n'izejo zizakurengera niyo mpamvu rero mu byo dukora byose dukwiye kugira iki kwiye kugira ubwenge n'ubumuntu buri muri twebwe nubwo tukuzi nka mama Debo ariko uri mama pasiteri sibyo mama pasiteri wavuze se mama Debo mama pasiteri oya nituvuga mama pasiteri tukavuga uwanyanasiya tukavuga uriya mudamu y'Imasaka pasita Ntuza tukavuga pasita Ntuza na Ntuza nawe uri muri icyo cyiciro cy'iki cy'abapasiteri nawe impamvu utabavugaho uba wumva ko ibyababayeho nawe byakubaho niriye banga ukoresha niko ngiye muhamagara njye tara kurirwa mvuga abantu kuko mbarumva kuvuga nta kintu byamarezekera kuvuga umuntu nkagutina ngo Ezekiel kwa mbere kuva kwa mbere kugera ku cyumweru nkavuga Ezekiel numva Ezekiel nta kintu byabimariye mvuze Yesu we ubeshaho utanga ubuzima mba numva ari byo byiza ariko uzi kuba warahamagariye gukorera Imana ukagirirwa amahirwe nturi mu bitaro nturi hirya no hino nturi mu bikugoye uwo mwanya upfusha ubusa uzi abantu bicaye urusororo ujye sindagirwa amahirwe kugira usororo cyangwa nahandi ndacyahumeka umwuka w'abazima ahubwo baryamyeyo ngenda cyahumeka umwuka w'abazima kuwupfusha ubusa rero n'Imana impaye kino kibuga kugira ngo ngikiniremo ukwiye kugikina neza kuko ari abantu bagikinye neza kandi baragikina kiba cyiza rero nta mpamvu zuko ngomba gutinda ku muntu ariko twagiye tumenya ibintu byinshi hagiye ndeba ubuhamya bw'abantu benshi batandukanye bagenda baza muri iki kibuga nasanze ari bo bacyangiza ko kugira ngo uzabone umugore waje muri iki kibuga ukiri muzima biragoye biragoye
ubu bagore bose uzi baje muri social media ubu biragoye kugira ngo umenye umuntu muzima n'utari muzima. Usibye wowe gusa. Oya. Oya wimbeshye. Dushyire ku murongo abuzi bazima. Oya wibeshye nge se ndiki. Oya. Nyine navuze wowe gusa. Ubwo niko nanjye yanjye utari wayamenya n'uyamenya uzanshyira hasi reka mvuge gutyo. Ariko gusa yawe nayabwirwa n'iki mu Madebo. Ayabandi se kucyo yashyira hasi. Nuko mba nayamenya. Yenda nanjye yanjye uzayamenya. Aya kereka niba nawe hari uburyo wikeka ko bajya bavuga ngo ntuza yikeka ari uburyo nyirahuku yikeka amabinga ariko ntayo. Niba hari utwo wikeka wenda akaba ariyo mpamvu uvuga ati reka njye nkubita muhaho. Byaba byiza waba utuvuze hakiri kare. Oya hari raporo ntangase. Ngo nanjye nungwa gituma nyine bizaba birangiye. Imana yazamurega gwa Debora gitumo kuko. Nzanizaniye none se aya mafoto turimo tubona. Utekereza ko umuntu ajya kwifotoza ari uko abishaka? Ntabwo ari umuntu uje ngo mwambonye, ntabwo umuntu izana ngo mwambonye mu bibi ndimo nkora. Umuntu wese aba yumva ko umuntu yahora amubona neza. Madebora ariwe mama pasteur w'umukristo. Tekereza tubonye ifoto hanze cyangwa nawe ari gukarabya. Gusa yo mufite mu matelefone arangana gute? Yawe se? Yabandi. Yawe ngira. Amen. Wasanga no kwihimba. Ore buri wasanga aragari. Siri. Uri wasanga gari. Madebora rero kagugira inama. Aho kugira ngo kazaturuka handi. Urumva? Zakizane nkabaye. Uzakanyihere cyangwa ugayeho uvuga ati babwiye mungirira ibanga. Ati ahanga mungirira ibanga. Nisanze nabikoze. Sibyo? Ariko nibibageraho muzamenye ko atari bishya. Muzamenye ko ari ibyo nakoze ndetse mpereye n'uyu munsi nkizwa sinzonye. Nyene muzangirira ibanga. Niko abakristo undi bakwiye kumera bakwiye kugirana amabanga ukamenya intege za mugenzi wawe ukazihanganira ukamubera umunyembaraga. Ego. Biragoye rero kuba ifoto y'ubwambure bw'umuntu yajya hanze abantu bakagira ibanga. Bakagira ibanga. Nyine n'umururumba w'amafaranga tuba dufite ariko atari umururumba no kutanyurwa wakagira ibanga mugenzi wawe. Ukavuga ati nyamara abaye umunyantege nkeya ariko kamubera umunyembaraga reka mufate. Ariko mbwira wowe ubwawe ntiwigiriye ibanga. Iryo ubwambure bwawe ariko ntago turi kuba kubera ko iri hanze abantu bataza kuza kubitwara nabi. N'urugero turi kuganira n'umuntu turi kuganira. Ufashe cyangwa mfashe ifoto yanjye nyishyize nyihereje umuntu. Sibyo? Ahubwo n'uburwayi bwo mu mutwe. Ngo n'uburwayi bwo mu mutwe hari aho wafotora umuntu atabizi ariko kwifotora ifoto ukayijyana ngo n'uburwayi bwo mu mutwe ntabwo ari ubuzima. Gusa urumva ari ubuzima. Ubwo nabwo ni ubugome. Nabwo ni ubugome kuko none se uriya wozaga ntabwo yabishakaga ahubwo ni ubugome nawe yakorewe. N'ubu umuntu wabikoze nta bumuntu afite. Kuko iyo ufite umuntu ugira ibanga mugenzi wawe. Nayikuyemo icyigisho gikomeye. Nasanze isi nta gukina. Hari umuntu ushobora kugutega umutego se ukisanga wogeje ibirenge. Umutego ashaka kutagutega umutego we uzibirenge akanagutega n'undi mutego birashoboka. Umutego si umwe gusa kuri uwo nguwo. Madebora akantu uvuze ngo kwifata ifoto ukayihereza undi ni uburwayi. Ariko ntabwo tugomba kwibagirwa ko ubusambanyi bugeze ku rundi rwego. Ubusambanyi bwo bureze. Dayimoni y'ubusambanyi ireze. Dayimoni y'ubusambanyi, dayimoni y'inda nini, kutanyurwa, gushaka kwifuza kugera ku bintu, kutihangana muri make. Yose ni ikumeye kutihangana kuko iyo utihanganye ukora ibibonetse byose kugira ngo ugire icyo ubona. Ariko iyo hariho kwihangana, yo kwihangana kugwa kunyurwa kugwa gutegereza. Kubera iki rero iyi dayimoni y'ubusambanyi urwego igeze ku rwego umuntu ashobora kwifotora ifoto akayoherereza umuntu. Sibyo? Kugira ngo yimagine ko nawe bari kumwe twabibona ku karubanda tukabyita ishyano. Oya ni ishyano. Ese si ishyano? Kubona umuntu yambura ubusa si ishyano. Ni ishyano rinakomeye. Kuko ubona wambaye ubusa uri umuntu w'umugabo, kuko utunga wambaye ubusa uri umuntu ukamwereza ifoto. Ni ishyano rinakomeye. Ni n'abadayimoni bakomeye. Ni n'abadayimoni bamwe b'igitenya. Kwambura ubusa uri umuntu mukuru ukwiye kwigirira ibanga. Kuko nutugira ibanga nta muntu uzakugira ibanga. Nunatiyubaha nta muntu uzakubaha.
nutiha agaciro nta muntu uzaguha agaciro. Mbere y'uko we ari icyo banza gukorera abandi bagukorera, banza wowe ukikorere, banza wibahe mu byo ukora. Ese ubundi ni igiki gishya gitandukanye n'ibyo nabonye nshaka kubona kuri Mama Deborah? Nawe nyine wawe byibaze. Nyine ndakikubaje, ni iki gishya gitandukanye n'ibyo wabonye ushaka kubona kuri njye? Ntabwo nzi uwo muntu icyo abagambiriye. Ni iterambere rya ni viziyo. Ubu abadamu benshi bagenda bazwi, tubazi, bagenda tubazi, mubazi, barakana ngo nta mafoto ufite kandi ubwo urayafite, mubazi benshi tuba tubazi. Ubu ni abapfapfa ukabona ku mbuga nkoranyambaga. Ubundi umuntu wese uri ku mbuga nkoranyambaga uzi ko yigeze gukora mistake akohereza agafoto, uwo yakoherereje se tumuzi se tunamwitayeho, amenye ko katugezeho. Bibiliya ivuga ko rero muri abapfapfa. Turabazi. Uwo ni umupfapfa, uwifotora akoreza ifoto mugenzi we, ni umupfapfa, yambaye ubusa, aba ari umupfapfa. Mwibutse ko hari nabo twanga kuvuga kubera ko wenda inkuru yabo tubona itari trend cyangwa itanashamaje. Yego. Buri uko twabona cyangwa uko twavuga uriye ntabwo ariko twavuga Mama Deborah. Yego. Uribuka ko ari genge nawe twigeze gukozanyaho ukuntu buradukozanyaho, yaba hari undi, yaba wowe ururiya mugore w'Imasaka nkubwije ukuri iba yarabaye inkundura. Kubera iki buriya? Uzi impamvu? Biterwa n'urugero umuntu yahanitsweho. Yego. Cyangwa n'urwego umuntu yazamuweho. Izi mbuga nkoranyambaga hari uburyo abantu benshi bakunda kuzitesha agaciro ariko batabizi. Yego. Izi mbuga zishobora kukuzamura zikakugeza ku rwego usumba ibindi byamamare. Yego. Ariko nanone zishobora no kukumanura zikakugeza ku rwego rw'uburyo utazabona n'umuntu uzaguha n'amazi yo kunywa. Yego. Ndabyemera. Rero impamvu kirya gihe nuko hari abatarashatse gukurura iyo nkuru. Nose ugira ngo iyo bayikurura n'ubu ntibigihari. Hari abari kuzana turi Mama Deborah na Ezekiel, hari aho bahuriye bakajya bazana kandi kaba episode. Yego. Episode. Nawe Yesu wahandinze, wahanambukishije. Hari abari wayasenze. Hashimwe Yesu. Ariko nta nikoze, ariko nta nicyo umutima wanjye washinjaga. Nta cyo umutima wanjye washinjaga. Ahubwo wowe wari wuzuye imyuka ntaza ayivuye. Ako se ubona inyenye nyine ukuzureho iyo myuka. Nawe utoroshye se ki? Ntago woroshye pe. Ntago woroshye. Sinzi aho wanduriye. Yari umunyamasengesho usenga uri mu bihe wahura n'umuntu ari kuribuka duhura kuri Bobo kuno duhanuriraga. Duhanurira twese ufite amaso areba. Sinzi rero ko byaje kugenda. Waje gushaka views nishaka amadolari amayero nsari. Mwibutse umuntu wari ufite amavuta arenze wanakubitiye abahanuzi i Karumeli. Witwere ariko yumvise umutonomo w'umuntu witwa umugore. Nawe wumvise idolari niyero uravuga ati ibindi ndabireka. Reka gutontomeshwa n'umugore gusa. Umugore atontomye gato. Wumvise rero nawe uravuga sara. Turi muri ararume twebwe. Turi muri ararume mwana. Ndi mu kiganiro kandi nyoboye ikiganiro. Mukizwe. Muvuge Yesu. Abagaburire, abambike, abahera abana kwiga, abaha ubuzima. Ibindi murimo mubireke. Ntago dukijijwe se? Ntago dukijijwe, ntago wavugijijwe se. Bibiliya ivuga ngo ikise? Ivuga ngo wanga mwene se. Ubu kwicara umuntu akavuga sirimu cyangwa akavuga isaha yawe. Muvuga ibyiza. Ariko wayivuga inkuru ngo birumva ngo ndumva ngo none uri umukristo. Erega hari ababyemerewe kuvuga. Ariko ni waraje uvuga ngo uri umukristo. Kucyumva ko buri munsi uri kuvuga runaka. Kandi kwirirwa yaciye ahangaha ameze gutya hoye hari ababyemereye kubivuga. Wewe rura nundi uvuga ati jewe ntago ndi umukristo. Ariko hari biranga umukristo. Umukristo yifuriza mwene si cyiza. Wamubonaho n'ikibi ugakomeza ugasenga ko nta kindi. Uvuze ko umukristo aberaho gusera imbuto nziza. Tujye muri Bibiliya. Muri Bibiliya harimo inkuru y'umugabo witwa Dawidi. Iboneye umugore. Ese kugiye kuzana ibya Dawidi? Kuki wumva kutakanika amateka yawe? Kuki ugiye kuvuga Dawidi?
kuki wumva ko utagira imbaraga nk'izindi za Dawidi kuki Dawidi cyari igihe cye nawe cyawe cya Ezekiyeli kigira igihe cyawe ariko umuririmbyi yararimbye aravuga ngo nibyo twigiye ku birenge by'abatubanjirije uratsinzwe se ntabwo nsinzwe uyu Dawidi ariko ushaka kuvuga ngo kuko ngo Dawidi yasambanaga kureka ngo nanjye nsambane erega Dawidi yasambanye menya yarasambanye rimwe gusa nta nubwo n'urya munsi yasambanye agahita yica ntabwo twari turi kumwe n'abajya gusambana ariko umuhanuzi witwa Natani sibyo niwe Imana yahishuriye ubusambanyi bwa Dawidi aza kubuvuga abubwira Dawidi bunandikwa muri Bibiliya none wowe kabyara abahungu n'abakobwa uragira ngo nituvuga ubusambanyi bw'uriya mugore yakoreye muri Uganda uragira ngo ese uwo mugore ko wamutsinze ninde ni mama Debora ninde muvuge niba wiyumvamo wasanga ari wowe uretse ko urimo muvuga baramenya ninde ntago nshaka kongera kugaruka ku mazina yabo turayavuga bakavuga ngo turaryamwa ngo amazina yabo ngaratugabura ibyo bavuga ni ukuri niba uhera kuwa mbere kugeza ku cyumweru uvuga umuntu nitubona wambaye umwenda bazajya bavuga ko wahembwe kubera ko wavuze runaka nitubona wambaye ntabwo tuzamenya niba ari Imana yaguhaye umugisha cyangwa se ari umuntu wavuze ibyo abantu bavuga rega ni ukureze cyane tujye turenga tukanenganya abantu umuntu niba uhereye kwa mbere uvuga umuntu mu kanwa kawe uvuga umuntu gutese ufite ibintu byinshi byo gukora icyo Yesu yaguhamagariye gikora ufite byinshi ufite ubuhamya bw'aho Imana yagukuye guhera mu buto bwawe kugeza wubatse ibyo byose byafasha abantu ahubwo mwubatse YouTube nabi duha inama y'uburyo dukwiriye kubakamo YouTube niba warahamagaye uvuga ngo ndi umukozi w'Imana ntabwo ndi umukozi w'Imana ntabwo ndi umukozi w'Imana ndi umwana w'Imana oya ni umwana w'Imana ukabona umukozi oya ntabwo ndi umukozi njye nta kibazo menidongo banyirukankane katubifate gutyo twese turi abana b'Imana ariko hari n'ikizere Imana iguha ntabwo uri umukozi w'Imana ntabwo uri umukozi w'Imana umva njye ndi umwana w'Imana ariko hari n'ikindi kizere Imana yangiriye ishyira mu murimo wayo ngo ngende ukora mu rugo kwa so niyo mpamvu ugomba kwirinda no kubyica no kubikora nkana yes nanjye icyo nicyo nshaka kugira ngo nkubwire niba uje tinyende Ezekiyeli tumuvuga butumwa bwiza niko tukuziho ukaza wiri kuvuga runaka uramuvuga kugira ngo akumarire ikimbwiza ukuri ikintu runaka yakumarira guhera kuwa mbere kujya mu gitondo uvuga niki yakumarira usibye guta agaciro no mu minsi iri imbere ukazajya ugira ugacana bakakuryanira inzara bakakubonamo inzangano yenda nta nizo unafite gusa ari showbiz ushaka kugira ngo uvuge ushaka kuvuga erega mushaka kuvuga n'ikintu nta n'urundi rwangano ahubwo abatazi showbiz bumva ko ari inzangano mufite giye ushaka kumvuga wambonyeho ikosa nyera tunabiziranyeho nanjye ari nako nateyemo kugira ngo mukunde mumvuge ariko ukubonye twebwe inyuma bari inyuma bakubonamo ko wanga runaka nyamarinda nta n'umutamo w'umufitiye kubera ikintu showbiz reka mpembwe 600 so 800 ubwonko bugashyuha ugashaka inkuru uziko muri mudasinziriye ngenza abantu barabadasinziriye kumva ngo umuntu nka 5 z'ijoro ngo ari nko ku giti cy'inyoni arimo arashaka amakuru arimo aranekaneka muri telefoni hamagaye n'utanakuzi kubera iki nyurwa n'ibyo ufite vuga ibyiza kandi nuvuga ibyiza ntaho uzahinyurwa ntabwo uzata agaciro nta mpamvu zo kugira ngo utagaciro witesha agaciro kandi Imana yaraguhaye agaciro kuki utubaka agaciro Imana yaguhaye kwitigeze kwanga ko yaguhaye ururimi rwo kugira ngo uvuge itakugize ikiragi ariko ururimi rwawe ruvugisha ibyiza ufite byinshi wakora kandi byakugirira umumaro kandi reka nkubwire ikintu kimwe iyo uri ahantu udakenewe urakomereka cyane ariko iyo uri ahantu ukenewe nta bikomere ugira ikindi iyo ukoresheje impano itari yawe uvuna abantu ukoresheje impano itari yawe uvuna abantu nta n'umusaruro ubona ariko iyo ukoresheje impano yawe ubona umusaruro mwiza kugira ngo izi mbuga zitange umusaruro kuko gahunda mfite niyo kugira ngo ntangire nkoreshe Kiranuka TV nk'urubuga rugomba gutanga umusaruro ku mpande zombi ukurikiye ikiganiro agakoramo inama cyangwa se inyunganizi yamugira umumaro yego kuruta kuzana amazina y'abakosheje n'abagize yego kuba bakosheje bagacyahwa nabyo byaba byiza yego ariko iyo ucyaha umuntu udahinduka
none se ugacyaha umuntu wari ugarukirana muri ibyo bintu. None se nkuweze ki imyaka afite n'iki ntazi ngenzi ikibi n'ikiza nzururo n'icyatsi ni igiki uri buze kunkosuraho ngize ukuri ni igiki nuvuga ngo dukora ibintu nkana niba ubonye unkosoye ukona reka nyirabyo reka na mama Debora nyine ubwo ibyo nibye niko yubatse ibye bireka witinda rero abantu mutinze ku bandi witinda ku bandi kuko ntabwo ari uzaguha ijuru nta nubwo ari uzakubeshaho. Uyu munsi witwa Pasteur Claude na Bosco Empire barimo barakozanyaho kandi intambara yabo ihagarariwe na wa mugore wo muri Eden umunyamasaka umugore w'Imasaka. None se tubishime tuvuga ati ni byiza ntago dukwiye kubishima ni n'ibintu bikwiye kugawa ntago bikwiye. Bari gukozanyaho umwe tibarakwishyuye kugira ngo ukore inkuru undi tindakwiyamye yabaze kwishyurwa noneho bigeze kwishyurwa kuko uvuza amagambo uri umuntu ufite imbaraga wagakoza ibindi kandi byakuzanira amafaranga. Noneho bigeze aho hazamo n'akantu kajyanye ngo n'ubutera hamwe ibintu byinshi. Nanjye nababwenguza imbuga ni mudamenya kuzikoresha no kwicana muri icana. Byagakwiriye kuri hagati ya Pastor Claude na Bosco Empire abarigenti bo muri social media byari bikwiye. Ariko nyine iyo biba icyo biba nicyo usarura. Nubibi ibyiza uzasarura ibyiza nubibuza uzasarura ibibi. Nugira ukuri kuzakurengera. Yego. Hari akantu kajya gakunda kuntungura hano muri social media twebwe dukunda kwicara tuvuga abandi iyo habonetse umuntu tuvugaho nkunda ko gahunda duhita twirukira kuri RIB. Burasa gitekeza ko RIB itabazi. RIB rega ni igihugu si igihugu se barabazi rwose. Badebo hari umuntu wagira icyo kuvuga ngo ujye kuri RIB ubwo ni igiki rego umuntu ubwo ni igikira ntacyo gitekereze neza kuko nutagitekereza muri social media wenda ugahagahuruduka nk'umwana uretse kwakira umwana hano kuri Kiranuka araza barambwira uburyo yakoze kwa Steven yego ndetse ubusambanyi bwavuzwe bwashatse kuba hagati ya Asia ndetse na Steven yabubonye araza inkuru ayimanuka neza rwose nanjye nyumvise ndavuga nti iyi niyo nkuru y'umwaka kuri Kiranuka yabaye nabikubajije ariko nyuma nza gusanga wa mwana nawe ngo yitwikiraga nukubeshya nyine ari nk'umuntu wakuvuzeho nkiriya nyine nibyo nta kintu namutwara cy'ikizi gusa imyaka afite niyo kurira ngo bamvuze usibye no kumvuga n'ikindi wankorera ntabwo imyaka afite ari kurira ngo bamvuze ni igikizi uburyo umuntu ashobora kuza akavuga ko wasambaye utasambanye ukamwihanga twayikize kintu bitwaye niyo ngeso nyine yarumvise yumva ko nyine niba bakuru batwika mubeshya mugatwika n'umwana agomba kuza gutwika si byo se uriya mwana nta wamurenganya ahubwo twarenganya abakuru bakora ibiki. Uyu munsi rero urwego tugezeho n'urwo abitwa ko ari abakozi b'Imana nibo ikijyanye no gusenyuka kw'ingo nibo barimo barapromotinga divorce none ese satani ntajya hari ubutunzi ahubwo no kuba amaso tukarinda. Mushuti wanyu Apotre Mutabazi we yamaze kubishyira ku rundi rwego ubwo ati ndi mu rukiko ndashaka divorce bayinkubite arumva ari igikombe afite abazakimuha uwo ni mu mureke we mutinda kugatinde je ntago njya ntinda kuraba ntago njya ntinda ku muntu uza kuvuga ngo yaretse umuryango we. Umugabo ni umwugariro w'urugo kubona umuntu w'umugabo avuga ngo yataye urugo ntabwo ari ishema si byose icyo wikirwa unagitindaho ntago giye ibyo njya mbitindaho. Ariko nanone rero tujye tubwizanya ukuri ntago wabona umugabo mugenzi wawe wataye urugo ari kurongora agahabwa igikombe cyangwa nawe kirengeshwe nawe wasanga ari kiriya gikombe ari gushaka ubwo bazakimuhe kuko yari ari mu gisharagati bazakimuhe. Iryo ntago ari ishema ryo kumva ngo noneho uri Apotre ngo wataye urugo n'abana gusa urumva iki ari ikintu dukwiye gukomera amashyi Ezeki ntago ari ikintu dukwiye gukomera amashyi ziri ikintu dukwiye gutindaho uriya ntago namutindaho kuko ngiye kumutindaho naba ndimo mwubaka kandi tuganire ntago umutindaho se gute ntago mutindaho uriye tuganire nyine n'abantu bahumuka amaso akuza umuryango tujye dushaka tubigemo neza niba ugiye gushaka no kwiyemeza iyemeze noneho uri papa w'abana abana bawe ejo bazakunda uri kuri kamera uvuga ngo ugiye gushwana na mama wabo icyo si icyo niba urugo rwananiranye uri umukozi w'Imana ufite umuryango
rega tuzanga twese dufite imiryango tuvukamo sibyo se dufite imiryango twavutsemo dufite imiryango twashatsemo sibyo bya gushakana n'abagabo bacu twabibwiye imiryango yacu iradushyigikira batwubakira urugo Imana iduha umugisha turabyara ikomeza kuduha n'undi mugisha rero iyo byananiranye no kuri social media ntago ari huza kwicara ngo bagutere kamera ngo uvuge ngo ibyiyumviro byawe n'amavamutima yawe uvuge ngo ngiye gutandukana ntago hano ariho ntago ari hano tugomba kumenyera ko wubatse cyangwa utubatse oya ariko se nk'iyo witegereje usanga uburyo imbuga nkoranyambaga ziba umufatanyabikorwa mwiza n'umuntu washenye urugo zikamugaragaza ko ari umuntu wahuye n'igikomere hari n'ibyo baba bigira kubera inda nini nyine inda nini reka ngweze cyane abantu bose twese tuza kuvuga gutya ibyo tuvuga ntago ariko byatubayeho ahubwo twamenye ko kuri social media ninza nkavuga ububi bw'umugabo wanjye kavuga ububi bw'umugore wanjye harabaza kunyumva narira nyina amarira yanjye bakayabona twakuruye ikintu cyitwa inda hari igihe umuntu azangaha atagamije kavuga ati gereka nubake reka ibirimo bimfasha mbifashishe n'abandi ahubwo ukazuje kuvuga teka amashingire business cyifuzo cyane kizanyura ahangaha sibyo kaza uri umugore ukaza kuvuga urugo rwawe kavuga umugabo wawe nabi cyane ukanamuvuga n'ibyo atanagukorera ukabivuga nyamara ntago wabivuze mu miryango washatse muri wavutsemo kuko hari ababyeyi ikindi uri umukozi w'Imana uri pasteur ntago yigeze uhamagara abapasiteri bagenzi bawe kuko satani aratera tugira ibitero biraha kuko wirwana n'umwanzi igihe cyose arakurwanya ashobora kuzana igitero shuma ushobora kutaba mu mwuka ari cyo mutumvikanye gisangwa ari igitangaza si byose ntazabanya zidakomanya amahembe ni ku munyarwanda yavuze ariko nanone kandi hari urugero utagomba kurenga hari umurongo utagomba kurenga niba uri pasteur ukaza kuvuga ko urugo rwawe rwasenyutse mu by'ukuri abashumba ntago wabatabaje babwira ati nyamara abashumba nyamara dufite ikibazo twatewe nimuze mu dusengere noneho muvuge icyo mupfa hanyuma babunge munasenge n'Imana muganire babumve musenge n'Imana ukaza gufata mikoro nk'uko izinzi ifashe ukavuga ngo ngiye ngo nje kuvuga ibi aho nta hantu ntashingiro ahubwo ni ko abonye runaka byamuhiriye yabeshye nyine ikinyoma kigafata buri kinyoma hari ikinyoma uza rwose ibimenyetso bifite ibimenyetso ibinyoma bifite ibimenyetso sorry urakoze cyane kavuga rwose ukarira yo umuntu yakona kavuga turiya mu mama yarababaye kweri ariko nyamara umugabo wawe ashaka ko ari ubabaye cyane kukurenza nawe wa mugabo uje kuvuga umugore wawe ashaka ko umugore wawe ari ubabaye kandi buragiye naragenzuye nsanga umuntu ubabaye nta navuga buriya umuntu ubabaye ntabwo avuga ahubwo wa muntu w'umunyamakosa nuza gutanguranwa akavuga uruzareba umwana n'umukubita ko ngiye nkunda kugira abana abana buriya hari abana ngira umwana ushobora gushondana ariko yavuga ati nibandega ahubwo akaba ari uza gutanguranwa kadogo wanjye wamubonye ubonye kadogo wanjye wamubonye wabeshye nazongere kubeshya sibyo kadogo sibyo kadogo gusuhuza umukozi w'Imana hari uzongere kubeshya uzagaruka nuzongere kubeshya ukame hariya abanze agukubita inkonji cyane nta mpamvu zo gupfukama sibyo nuzongere kubeshya uzagira ukuri wikiyamduriza imbere yawe ni heza sibyo nta mpamvu zo kubeshya vugisha ukuri kuzagutunga Imana yakuremeye ibizagutunga ibizakugaburira ukavamo umupapa mwiza ukubaka ukuri uwo mwana nagapfuye akira niyicara aho hafi gatoya abanze yumva impuguro z'umubyeyi uzagera kure rata anza wumva impuguro z'umubyeyi cara aho ngaho rata nushaka yicarire hariya rakube yicarire hariya rata yicarire aho ngaho ni nko rata akwe yicarire hariya banza umubitira inkonji mu madebo sibyo oya nta nkonji zo gukubita inkonji umwana rata nibakakubeshya sibyo nakakubeshye ngo uvuga ikinyoma ngo haravuga ukuri Imana ikuri muyikoresha sibyo uzaba mwiza uzagera kure uzatunga n'amafaranga ukorera Imana cyane yuko byose nanabibonye imyenda nambaye byose ni kubw'abantu yego kubaka kanya nshobora kurwara nkahamagara umuntu akamfasha yego akadogo cyane yuko ari benshi banampa ndetse n'aka kanya bakimfasha kujya bafasha ari umuntu abanjye yego bose ndabashimira batura karirimbo k'Imana ahubwo ngize n'amahirwe none buretse maze ndangiza ikiganiro uraza gukora icyaha ndaza kugukoresha kado woni kadogo wanjye ndaje nze ndamuhindero nziza nimukubita ibiboko bibiri arajya ku murongo uyu mwapotere cyangwa ibi bigendanye n'isenyuka ry'ingo reka twikomereze ni ibintu bimaze gufata indi ntera oya ni ingeso aho gusenyuka k'urugo rw'umuntu oya ni ingeso shiti yanjye ni ingeso bitagifite ireme kandi uruseye ni uwitwa umukozi w'Imana mikoro wayivanya
ni uwitwa umuhanuzi, ibintu nk'ibyo ngibyo. Mu by'ukuri bamwe mu bantu bakurikiriza inkuru dukora sibyo nibabona Apotre Muzima aje kuri media kavuga ko urugo rwe rwasenyutse kandi bari mu rubanza, ibyo bintu biraza kwigisha iki sosiyete? Hari uwo yaboneyeho, hari uwo buriya yaboneyeho, babyita gukorera harya babyita iki, mu byitira igondi. Ahita avuga ati jewe niba numva ko nasenyutse urugo rwanjye rwasenyutse, hari umugore uri hari ufite amafaranga, nicyo bagendeyeho.